wangira umwami niwakirishime ati mana we imirimo yawe yo kwizerwa ibyo ukora byose biratunyura ati mana we imirimo yawe niyo kwizerwa ibyo ukora byose ubikora n'urukundo dusubije amaso inyuma twibutse icyo wadukoreye dusubije amaso yacu twibutse imirimo y'intoki zawe yewe twararwaye uradukiza mana we tubuze ibyo kurya waratugaburiye ubutayu waduhaye amazi ntiyigeze tubura icyo abantu bibutse iminsi ya kera murimo namwe murangurira Imana amaboko ariko Mana we baraturengeye turakwakiriye hanyuma ahagarariye abandi bamama hano abamama bose arabahagarariye turakwiyegereje kandi gura umugore mwiza w'igitangaza urasa neza kandi gamba nakwizera nawe murabona ukuntu areba neza no kudasa neza reka tumukomere amashyi Imana imumugisha mwinshi kandi ugubwe neza genda neza ntukajye wiruka genda gakeya haleluya turamwegereje murabona ukuntu mba ameze neza niwe ga protokole wa mbere uba wabyikoze neza turagushima Imana igumugisha kandi wiyumvemo ikaze muri garuka ushima Imana Yesu nitwabonuka tobeboga watubereye ubwugamo Yesu nitwabonuka tobeboga watubereye ubwugamo nitwabonuka tobeboga watubereye
watubereye ubwugamo Yesu nitwabona uko tubivuga watubereye ubwugamo nitwabona uko tubivuga watubereye ubwugamo nitwabona uko tubivuga Yesu we watubereye ubwugamo nitwabona uko tubivuga Imvura yaraguye, imipira temba.
iteraniro ryose watubereye haleluya dusubira makane none watubereye yes subira makane none mana we watubereye yego Uwiteka ni wowe dushikamijeho
igishitsi cy'umugisha waneshereje igorogota uguhereje icyubahiro Yesu mwene Dawidi igishitsi cy'umugisha waneshereje igorogota Yesu mwene Dawidi igishitsi cyo mu muryango wa Yuda waneshereje igorogota uguhereje icyubahiro Hallelujah. Yes. Uza
muryango wa Yuda wanesheje igorogota tuguhere icyubahiro yewe Yesu mwene Dawidi gishyitsi cyo mu muryango wa Yuda wanesheje igorogota tuguhere icyubahiro yewe Yesu mwene Dawidi gishyitsi cyo mu muryango wa Yuda wanesheje igorogota hallelujah yego gishyitsi cyo mu muryango wa Yuda wanesheje igorogota tuguhere icyubahiro yes ibendera ryawe rizahoraho urakande mu mitima witwa Imana ushoboye byose tudukorera urakwemera ibendera ryawe rizahoraho urakande mu mitima yacu witwa Imana
Kristo umwana w'Imana. Hari bamwe bakwita uko bashatse bakagukobwa ngo uri intumwa y'Imana, ariko twebweho warakurikizo umwana w'Imana. Hari bamwe bakwita uko bashatse, hari bamwe bakwita uko bashatse bakagukobwa ngo uri intumwa y'Imana, ariko twebweho twarakumenye uri Kristo umwana w'Imana. Uri Kristo mwami wacu. Petero yuzuye umwuka wera aravuga ngo uri Kristo umwana w'Imana. Bamwe bavuga ngo uri Eliya, abandi bavuga ngo uri umwe mu bahanuzi, ariko hashira amagambo ngo uri Kristo, uri Kristo, uri Kristo. Izina rihebuje. Haleluya. Ugushikamishije umutima by'ukuri uzamurinda amahoro masa Yesu. Niyo mpamvu natwe, niyo mpamvu tutazahurwa, tuzagumana nawe akaramata. Ugushikamishije umutima by'ukuri uzamurinda amahoro masa Yesu. Nicyo gituma abamenye izina ryawe tutazahurwa, tuzagumana nawe akaramata. Ugushikamishije umutima by'ukuri uzamurinda amahoro masa Yesu. Niyo mpamvu natwe abatega twakwiringiye tuzakugumaho nawe akaramata. Ugushikamishije umutima, ugushikamishije umutima by'ukuri uzamurinda amahoro masa Yesu. Niyo mpamvu natwe ntacyatuvana mu buntu bwawe, ahubwo tuzagumana nawe akaramata. Hari bamwe bakwita uko bashatse bakagupfobya ngo uri intumwa y'Imana, ariko twebweho twarakumenye uri Kristo umwana w'Imana. Hari bamwe bakwita uko bashatse bakagupfobya ngo uri intumwa y'Imana, ariko twebweho twarakumenye Kristo umwana w'Imana. Hari bamwe baca bavuga, hari bamwe bakwita uko bashatse bakagupfobya ngo uri intumwa y'Imana, ariko twebweho twarakumenye Yesu we. Kristo umwana w'Imana, uri Kristo umwana w'Imana. Kristo izina rihebuje, umwana w'Imana. Kristo izina rihambaye, umwana w'Imana. Izina duherwa gukirizwamo, umwana w'Imana. Izina twaborohewemo, umwana w'Imana. Izina twakiriyemo, umwana w'Imana. Izina Kristo umwana w'Imana. Izina ryamamaza hose, umwana w'Imana. Haleluya. Amina. Hallelujah, hallelujah. abo mu ijuru barabihamya bati ikuzo n'ishimwe n'iry'umwana w'Imana.
yiguriye amaraso ubwoko bw'abami n'abatambyi bihora uruwigitangaza Yesu haleluya uruwigitangaza Yesu abo mu ijuru barabihamya bati ikuzwa n'ishimwe n'umwana w'intama uruwigitangaza Yesu we uruwigitangaza Yesu abo mu ijuru barabihamya bati ikuzwa n'ishimwe n'umwana w'intama kuko ari we washoboye gucungurira Imana Data wa twese abo mu miryango n'indimi zose zo yiremeye ubwoko bumwe ishanga yiguriye amaraso ye ubwoko bw'abami n'abatambyi bihora uruwigitangaza Yesu abo mu ijuru bose barabihamya bati ikuzwa n'ishimwe n'umwana w'intama kuko ari we washoboye gucungurira Imana Data wa twese abo mu miryango n'indimi zose zo yiremeye ubwoko bumwe ishanga yiguriye amaraso ye ubwoko bw'abami n'abatambyi bihora yiremeye ubwoko bumwe ishanga yiguriye amaraso ye ubwoko bw'abami n'abatambyi bihora ninduye umunyamibabaro usa nk'uwamenyereye intimba nagikundira afise abantu bamwima amaso niwe ijambo wahozeho nyir'imbaraga zo gukiza ntare yo mu muryango wa Yuda mutabazi w'isi yose icyo nagambiriye n'umunsi wo guhorera w'inzigo dore n'umwaka wo cungura abantu banyura atashye marayika arabaza ati ninde wabumbura iki gitabo Yesu umwana w'intama haritangara
ibangara kibumbura n'ijuru babibonye batangazwa n'ubwo bw'itanga baherako bafata inanga zabo bararirimba bati cyubahiro n'ubutwari n'imbaraga no guhimbazwa n'iby'iyicaye ku n'iby'umwana wayiteka uruwigitangaza ye twese dufatanye kuramya Imana ijuru barabihamya ikuzo n'ishimwe n'iby'umwana w'intama uruwigitangaza Yesu haleluya uruwigitangaza ye abo mw'ijuru barabihamya bati ikuzo n'ishimwe n'iby'umwana w'intama kuko ari we washoboye gucungurira Imana Data wa twese abo mu miryango n'indimi zose zo mw'isi yiremeye ubwoko shanga wiguriye amaraso ye ubwoko bw'abami n'abatambyi bihora yiremeye ubwoko shanga yiguriye haleluya ubwoko bw'abami n'abatambyi bihora abo mw'ijuru barabihamya bati ikuzo n'ishimwe n'iby'umwana w'Imana uruwigitangaza Yesu haleluya uruwigitangaza Yesu abo mw'ijuru barabihamya bati ikuzo n'ishimwe n'iby'umwana w'intama kuko ari we washoboye gucungurira Data wa twese abo mu miryango n'indimi zose zo mw'isi yiremeye